Yes, reka nongere mbasuhuzane ariko mbani ikaze mwe nshuti zacu mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. Reka mbabwire ngo muraba agaciro gakomeye wamaze gukanda subscribe. Nibutse nawe utari wayikora kuyikora aka kanya kugira ngo buri gihe cyose dusenguru cyangwa se ikiganiro ujye ubasha kuyibona mu ba mbere. Muri aka kanya rero nyemera dufatanye kurambura hamwe izi breaking news, dore ko ari amakuru aba agezweho, ya makuru aba acaracara ku bindi binyamakuru, ya makuru aba yagizwe ibanga. Dore wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugasiga igitekerezo cyawe, ndetse ugakanda na like, ubundi buri gihe cyose dusohoye inkuru cyangwa se ikiganiro tukazajya tubasha gatanu kuri gatanu, bityo tukabasha kubana neza mu makuru tugenda tunyuza hano kuri Ukuri News TV. Tugarutse rero mu makuru y'umugoroba, dore ko ari inkuru y'akasamutwe, inkuru idasanzwe, aho umukobwa yaje kuba yahinduka ikiyoka. Ni ibintu bisa n'amayobera. Kuri uyu munsi rero niho umukobwa mwiza cyane uzwi ku izina rya Juliana, aho ngaho ni mu gace ka Ntwetwe hafi na Rwenzori, aho n'ahandi ni mu gihugu cya Uganda, aho umukobwa mwiza cyane bita Juliana yaje kuba yahinduka ikiyoka. Baza ati: "Byagenze bite?" Niyo mpamvu tuje hano kugira ngo tubasobanurire ukuntu imva n'imvano y'ibi ngibi twakwita amayobera cyangwa se ibintu bidasanzwe bidakunze kuba kenshi, kubera ko ibi ngibi bibaye nyuma y'uko uyu musore nanone ahuye n'akandi kaga kubwo yari agiye kuba yarara muri lodge, gakabasha kurota izi nzozi mbi. Nyemerera rero inkuru tuyihera ahangaha, tukubwire ko ni kuri iyi tariki aho mu gace bita Ntwetwe hafi na Rwenzori, aho ngaho ni mu gihugu cya Uganda, haje kuba hava ikintu gisa amayobera, umukobwa akaza kuba yahinduka ikiyoka. Byagenze gute? Ni umumotari, umusore wari usanzwe akora akazi k'ubumotari kuri moto cyangwa se ku pikipiki, aho yatwaye umukobwa amujyana muri aho ngaho muri ako gace ka Rwenzori, aho ngaho ni mu santere ya Ntwetwe, ni mu birometero bikeya ugana aho ngaho nyine ugana za Kateranduru, aho umusore yaje kuba yatwara uyu mukobwa kuri moto ahagana mu ma saa 3 rero za nijoro. Nuko uwo musore amugejeje aho yaragiye, umukobwa amubwira ko ari nta mafaranga afite, ariko afite boyfriend agiye kureba, akaba yaza kuba yahagera bakabasha kuba bayamuhereza. Motari aparika moto, aherekeza umukobwa, barakata gatoya, bakigera inyuma gato y'iyo nzu bakatiyeho, uwo mukobwa abasha kubwira motari ko amafaranga nubwo aramukurikira ntayo ari bubashe kubona, ari nako motari yahise amufata mu mashati cyangwa se mu mashingu, baza kugundagurana. Rero abantu barahurura hamwe n'abamotari bagenzi be. Abantu rubanda rumaze kuhuzura, umukobwa aricara yitsamura inshuro zigera kuri itatu, niho babonye ikintu gisa n'umwotsi gitangiye gututumba ahagana mu mutwe w'uyu mukobwa, abasha kuba yakitsamura indi nshuro ya kane aho ngaho. Nuko uwo mukobwa abasha kuba yahinduka, atangira kuzana umurizo gake, bimwe byatangaje abantu bagiye batandukanye. Uwo mukobwa amajije kuzana ikintu kimeze nk'umurizo, umukobwa ahita atangira gukururuka yerekeza ku musore aho yari ahagaze. Nuko abantu barahurura. Bimaze kuba gutyo, ari nako umusore yahise afata iya mbere ariruka bikomeye. Rero inkuru dukesha iyi nkuru, ikinyamakuru dukesha iyi nkuru Bukede TV, kivuga ko kugeza ubu ngubu uwo musore avuga ko ari ibintu bisa n'amayobera cyangwa se ari nk'ibintu by'ibitererano, aho avuga ko mu minsi ishize aribwo yashatse kuba yagenda kurara muri lodge, akabasha kurota inzozi mbi, yabyuka akigera mu muryango akabasha kuba yabona inzoka bya nyabyo, ari nako yahise yakura bagenzi be bakabasha kuba bayirukankana. Hafi aho ngaho abaturage bamwe mu bari bari aho ngaho barahamya ko kugeza ubu ngubu uwo musore yaje kuba yaburirwa. Gakomeye, abasha kuba yasiga moto ye aho ngaho, ari nako bagenzi be babashe kuba bamushakisha kugeza amagingo aya akaba atari yabasha kuboneka. Uyu mukobwa wahindutse inzoka kugeza ubu biravugwa ko atuye hariya Malawi, aho ngaho ni hafi na Kavuzanduru cyangwa se Gateranduru. Reka tubabwire ngo rero inkuru zo ni nyinshi cyane, turaza kubagezaho ku myigaragambyo yaraye ibaye hariya Kampala muri Uganda. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakora share, ndetse ugakanda na comment, ugasiga igitekerezo cyawe kugira ngo tubashe kubona ko turi kumwe gatanu kuri gatanu. Ayo makuru yo hamwe n'andi yose ajyanye n'imyigaragambyo nakagaruka. Ndabakunda cyane, nitwa Sindi Nkabo Fred cyane.